Andrew Pili. Habari Fili. Bavuga Pili mo wabo. Andrew Pili. Muri Rayon Sport wana banyazambia ni ikibazo kigiye gusa. Inshundura ngo barazishwanye guza. Bose bakina muri attack. Parutayizamo akomeye cyane. Nk'uyu Kevin Mubanga Kampamba umusore w'imyaka 26. Urumva? Yazamukiye muri Nkana ajya muri Power Dynamos agaruka muri Nkana ubari muri Zesco United. Numwe mu bakinnyi bakomeye cyane. Agakina n'ikipe y'u Zambia kuva 2013. Ayimazamo imyaka 10. Ni rutayizamo mu rwego rwo hejuru ariko ngo ushobora no gukina inyuma y'abataka agakina nk'umufataka. Ahita ku 10. Ni ikibazo rero ngo kigihe ariko muri Rayoni aryamyemo n'imizi n'ibintu byose. Sport no kwitondera. Abanyazambia bari mu bantu bazi umupira Zambia. Ubu abazamu yene ngiye kubonera ubuhanga bw'abazamu. Uko bataka bo barakomeye pe. Bazaba bari muri champion. Ama ekipe aguze ico bita bataka. Tugiye kubona abazamu rero. Kuko amashoti ho bazayarya pe. Azavuza ubuhuha cyane. Ubwo rero undi twababwire muri Rayon Sport we rwose kugira ngo birangire iby'uyu muhungu w'i Burundi. Aje rwose nari muri press conference navuganye n'abantu ku ruhande. Inde Alfred. No mu mediateur ukomeye cyane ko basanze Pichu na Abed biri kugorana. Katowe tubwire kuri Pichu na Abed. Pichu na Abed baramutse bivuganye na Rayon Sport umwe kuri umwe. Atari umu agent wabo. Byakemuka. Ariko mu agent wa Pichu na Abed Arno. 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 Nta kindi kinashaka kumva. Nimefiye byose bitegura mbere ayo matariki. Nisubiza na kimwe mu bibazo barumbajije. Tujye turimo dutegura turifuza ko Rayon Sport de umunsi muzi ko dutumiza ikipe cyane cyane yo hanze none ko tubitegura tukamurika abakinnyi tukabaha nimero zabo tukamurika imyambaro bazambara hakaba ibirori tugakina match amikare n'ikipe tuzaba twaratumije ibiza bitakishana bivuga ko kugaruka hino tuzaba twatangiye imyitozo ndetse ahubwo tuzaba twagiye n'izindi match amikan bifuza ko twaba twakinye n'indi ekipe hanze imwe yenda n'ebyiri zo mu gihugu kuko igihari gito murabyuka umwaka ushizeho twari twatumije ekipe zigera kuri enye eshatu twakinye match zisanzwe za gicuti n'imwe twakinye kuri igikombe cya umunsi wa Rayon Sport ariko ubu kugira gito dushobora kuzashaka turakenda gushaka mata mikare ebyiri cyangwa eshatu zo mu gihugu kuko ushaka no kwikina hagati mu cyumweru noneho n'ebyiri mpuzamahanga imwe ari izaba tariki eshanu z'ukwa munani turifuza rero kuba twatangira imyitozo bitarenze itariki icumi z'ukwa karindwi nicyo cyifuzo cyacu tukaba rero turimo twitegura aho twagiye turambagiza kugira ngo abakinnyi baze tubashakire ibyangombwa hari aho ibiganiro bigenda bigera kuri 80%, hari n'aho bigera kuri 90% bikongera bigasubira inyuma. Ibyo ni ibisanzwe muri negotiation Vita Club Rayon Sport ibiganiro birimo irimo irabisunika ngo barebe ko bamushyizose kora nongeye kumuhereza amafoto ikibazo ni iki kugira ngo nkomfi ko dukwiriye kuvuga abantu bamureba uyu ni uyazanye niwe ntago ariwe rwose imuntu uzanye siwe uwo aho gumisha iyo foto ni kurasi uyu yayishyizeho ya nyayo kazu akigeraho nyine ese mubona mu mwambaro wa wewe mu mwambaro wa leopard reyongwira shaka aya mafaranga ari kuva ashobora ko ari Kenzman aya mafaranga avuye ashobora ko ari shebu za Kenzman Rayon Sport irimo ipima uyu mukinnyi muri equipe nationale ya Congo ajya hamagarwa ajyayo nkujya mu nziwe abanzamo muri El Hilal umutoza muhamagara nkuhamagara umwana we kuri telefone buri kanya akina 7:11 ibengera vuze tumenyereye uko abawifite tumenyereye uko abawinga ari bagufi ariko ni muremure cyane ku buryo naba defenseur kumufata bigorana kubera imbaraga afite n'uburebure bwe ahubwo
ahubwo giye ndimo kwibaza Rayon Sports ifite ubushobozi mu mugura amafaranga ngo yawe wisuka ko simana yangu zimushaka yawe wisuka ko zimushaka bakavuga ati kumukuraho ari biragoye ariko akabiturusha uvuga ko aho yakinaga championnat yahagaze Ede imaze iminsi imwipimaho ipima ibiganiro bose ngo bari mu nzira yo kubisoza yitwa Maccabi Glody Lilepo hari umuntu muzi rwose wese ubyandika hafasha imana Dieu de kimwe no muri vita vita niho yaguze ari kubwiye ngo umuntu witwa mbere ko ajya muri El Hilal yakinaga muri El Hilal yaravuze ngo nta wundi muntu namanuka na hano hano ngiye usibye wowe ngwino tugende Maccabi Lilepo yahisemo gura yambwiye ngwino yabwiye rihira ati mugura amasezerano ye byose uyu muntu nta hantu najye tutari kumwe ariko kugira ngo ahise vita ntiyakoreye amafaranga menshi yanga yaguze Fiesto Carrara Mayere Mayere igura Juma Shabani uyu nawe bagura amasezerano ye ahise vita yabonye amafaranga menshi cyo gihe simparo zararemereye so ubwo rero kazuni kanze nibyo ngibyo Rayon Sports iri kwipima ngo bashaka umusimbura wonana kuri Maccabi Glody Lilepo Maccabi Glody Lilepo eh ko no mukinyi nzi uhenze arahenze kuba henze Maccabi Lilepo ni izina riremere muri aka karere Maccabi Lilepo arahenze Maccabi Glody Lilepo aha doringa arimo arwana no rebuka nareshya no gutwara umupira aha niho abantu bare ndeshyo noneho rero numuringa muremure abawinga bare bare ntabwo bakibaho ubu ngubu abantu mufite akanya ni mujye kuri YouTube hari mu France mu sesenguzi yari muwinga muremure muri Tottenham nibajinindera Ginora David Ginora oyi bamwe mu bawinga bare bare babayeho David Ginora David Ginora Nawe yari muwinga muremure cyane. Maccabi Glody Lilepo. Eh! Aha, numutera nkunga kwigara. Umwese cyangwa batera nkunga bose kwishyira hamwe. Oyo. Araramuka ageze ikigaragatereka umukono ku masezerano. Aha ko ari mu ndege y'Imana. Kuma ifoto ari mu ndege y'Imana bimeze bite? Sene mu ndege. Ubibona? Ahubwo ni mu ndege. Ndeba hejuru ye. Ariko abantu bari kuvuga ngo Rayon Sports ngo ubushobozi bwayo mwebwe ntago muzi ikipe ngo irashaka kugaragara mu isura abantu Musa. Ko numva bashidikanyaho ubushobozi bwe. Yitwa Aruna Musa. Aruna Musa Majaliwa. Aruna. Hecho bayikuraho. Aruna. Ntago iravuga ngo Amis Tambwe. Amis. Ntabwo ari Hamis. Na grafiki ya barundi bandika Aruna Musa. Ko numva bamushidikanyaho ubushobozi bwe. Ubushobozi? Abantu benshi ngo ntavaho hari ntakururuka, ngo arakururuka. Kuri gatandatu si umuhanga. Igisigaye ni ukumenya niba hari ibindi ntago negeze ngo azakeneye kuri nimero gatandatu. Shafika Jimuse hakeneye umwe wa Grand. Hagati ya nande? Uwe na Shafika Jim. Shafika Kagimu n'urundi rwego. Ubwo niyo mpamvu rero mvuze ni Aruna Aruna Musa Majaliwa. Ejo ikintu cya mbere cyabaye mu kwinjira mu mukino abatoza b'ikipe ya Sofu wabonye ko baje batinye babanje gutinya opponent kuko ntabwo Sofu nta passe eshatu bakoraga. So nuvuga ngo kandi mu gice cya kabiri urebye game approach iriga ndetse na Sofu bagarukanye ikintu cyitwa pressing. Ikipe ya RG pace yayo iragabanuka ahubwo Sofu irazamuka. So nuvuga ngo iriya game approach Sofu yakoresheje mu gice cya kabiri bagaruka ni nayo bari kuza gutangirana umukino ko batangiye ubona ko bahaye opponent arambwira ati twebwe twabyemeye ngo mufate iri mukino twebwe tuze gukina twihagararaho nicyo kintu ikipe ya Sofu mu byo rero babaza gukosora ibyo muravuga nuvuga ngo bahindura uburyo bwa game approach kura kuntu batangiye cye cya kabiri n'ubundi zibe attitude ekipe ya Sofu iza kuza gukoresha kuko dukina warabonye ko bakina gupira kohera inyuma umuzamba agapasa ba defenseri bakaza gukina ariko ku munsi wejo iyo game approach ntabwo bigize bayikoresha so ubona ko bari abamicyo cyo kuza gutinya opponent ubwo ubutaha rero icyo kintu cyo kwanza kwereka opponent ko amutinye iriya pace bagakuye mu cye cya kabiri
ndetse na game approach mu abatoza bakoresheje bo bari byo baza gukomezanya no muri saison ita umutoza we witwa Ligani yari watangaje ko sezera ahubwo ngo yongereye umwaka akomezeje mu mikino igikome cy'intwari nyine yandi mu kwa 9 buda yavunitse 6 months ya pole sana shaba daravunitse afete ashobora kuba ari perone urumva buda kuvunika kwiwe hari umupira bateye umuzamu yasohotse wanarenze rwose bamutera robe none umupira ugenda bidunusa n'urugurenga izamu buda we ashaka kufunga ariko awufunga kuri ako yashaka igitego awufunga nyine nabo ubona muri koriso zigoye mu kufunga rero ashobora kuba ibiro yari yajyanye n'imbaraga yarafunze kwa urabona kwa kuntu ba muri Chelsea yavunitse kumwe ugenda noneho ikirenge kigafa igodo zigafata feri ariko umubiri ugakomeza ugakora mufuma bishobora kuba ari ibintu byaje kubaho rero kuri Buda kandi n'umukinnyi w'umuhanga umwe mu bakina avuga ko wana gako mu byukuri ari umukino uri mushyaka ariko cyane cyane ari umukinyi ari umukino urimo icyo nakwita fair play haba uguhereye hejuru mu bayobozi buryo wabonaga baganira hariya mu cyubahiro basuhuzanya mbere ya match irangiye umwe avuga turansinze ndemeye ati naho ubutaha abakinnyi yarango rero byari byiza muri rusange ubwo mukanya turaza kuba update z'uko finals zizakino tushimira n'abakinnyi n'abakinnyi mo hagati ko bagaragaje fair play nta bintu binabintu byo gushamirana kabone nubwo abasifuzi hari byo bakoraga abantu barimo batarimo batabatishimiraga ku mpande zombi ndetse uko buryo abasifuzi ku munsi wejo nabwo avuga ko byose byabaye byiza ijana ku ijana habayemo utuntu tumwe tudesha umuntu agenda abona ariko abakinnyi ukabona ko uko gushyamirana nubwo byabamo izo chantage nubwo byabamo izo chantage ko rimwe na rimwe ibyemezo by'abasifuzi utabyemera kuko nabwo ntabwo umuntu ashinga intaye ngo avuge ko ijana ku ijana byose byabaye ibyerade ku munsi wejo ku ruhande rw'ifirimbi ariko twa dushimira ko habonetsemo ubwo bworoherane kubakinnyi hagati yabonetse n'abafana ubwabo ukabona ko hanyuma kwizeza gushamirana ko ntabwo ibirori bya liberation turimo kwitegura biri muri wa football no kwiruka gusa no mu kunyonga igare akarere ka Nyaruguru kari kamase ntabwo akarere gasanzwe kazizwiho byinshi muri sport akarere Nyaruguru ntarayigeramo oya sindagera mu karere ka Nyaruguru nageze ngiye Nyabimata ndabagezeyo byo kumunini barimo kuba kuri muhanda mwiza enagenje Nyaruguru nibazajyaho ryaje sindagira sinzi inzira ijyayo ngiyeho Nyaruguru ndashaka kuzafata umwanya nkajya kwatembereza wazagikiwe ko uzagaruka na roho mutagatifu muzima kuzagaruka kugerageza umubyeyi wacu wa kiliziya ndase ubona watanze urugero n'umwana akaba yarabatijwe umubyeyi wagiye nawe nagiye ubona ko ugenza nambaye ishapure rimwe n'ubwo uyu munsi nayibagiye umubyeyi bishyira Maria umuntu wabaye muhereza kuri communauté de l'Emmanuel ebintwaro ebintwaro cyane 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 ndabwiye imikino izatangira azakina iminsi ibiri donc tariki ebyiri ni tariki eshatu urumva rero ni iminsi nyine ibiri ibanziriza ku cyumweru no kwa mbere wo kwibohora yego hari kategori rero z'abagabo men elite na under 23 urumva bazava muhanga bajya Nyaruguru basoreze ku munini kuri ya hopital yo ku munini nziza cyane urumva kilometero ijana na cumi na bitandatu kure hanyuma abagabo men junior